King Sky, Sipiri, yeah, Cappuccino, let's go. Ubuzima buragoye, birakaze hanze aha, hari byinshi tubona biturarura imitima. Ntukabone ishitamba gutena urwo wambaye, ukanuye amaso yawe wamenya neza abajyama. Ibyo wifuza byose siko wabigeraho, hariho abakize batuzi ibya mirenge, nyamara nta mufuko wapagira abababaye. Kugera kure siko gupfa, wihanganire ubuzima ubaye, ngo shishikara ukore, bita umwanya wiruka inyuma y'isi hatitaguhenera. Urabona umuntu afite imodoka, ukibaza icyo yatanze kugira yigereho, nyamara ushoneshejwe wamenye icyo gukora. Ubuzima buragora bukatugeza kure, natwe tutabyitwayemo neza twakandavura. Tibeni. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko ubuzima ari nk'umusozi yavuze ukuri, yavuze ukuri. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko ubuzima ari nk'umusozi yavuze ukuri, yavuze ukuri. Amahoro n'urukundo nibyo turangaje imbere, tuzi ko amahirwe aboneka rimwe mu buzima. Muri iyi minsi turabona uruza rw'abantu batera imbere, ariko tukabibazaho. Tuza muvandimwe, uzagerayo, mu byo dukora byose dufatanyije tuzagerayo. Come on. Mu buzima ntukihorere, tuzamuka imisozi tugatambika ibibaya dushaka amaramuko. Menya yuko umuntu wese ari nk'undi, ntukajye ugira ifitina men. Kubaho ni ukubana, baho nanjye mbeho. Umugabo arigira yakwibura agapfa, yakwibura agapfa. Sariyuti ni iso yita. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko ubuzima ari nk'umusozi yavuze ukuri, yavuze ukuri. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko ubuzima ari nk'umusozi yavuze ukuri, yavuze ukuri. Hari igihe nicara nkareba imbere yanjye, nkabona benshi bababaye bishwe n'agahinda. Umubyeyi ntakibuka umwana yabyaye, niyo mpamvu mfata bike nkandika vasi nk'iyi ngiyi, mvuga ku byo mbona. Hari habijuse bariho baramena, nyamara imfubyi zibayeho nabi hazahasha. Abana bahisemo umuhanda, kwicara barabirambiwe barezaho kakore, bishwe n'ibiyobyabwenge. Umujura ararasenga asaba Imana kimufashe yibe nafatwe, Mana dutabare kuko twebwe turananiwe. Yo Tibeni, amahoro kuri mu Rwanda, je vayo kama ubuzima ni danger ma je. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko ubuzima ari nk'umusozi yavuze ukuri, yavuze ukuri. Ubuzima buragoye, dore ni nk'ibibazo, ndabona ibibazo byugarije abantu ku isi. Come on. Uwavuze yuko